What's up? My people, how are you now? My name is Kabera from Rwanda and here is International Cinema Service. I'm a programmer, Punisher. Icyo ni igice kivuga ngo uha uha uwasanga ari ikinyamaswa reka mbareke nigendere rutwitse muzi ndakuvumbuye sha uri rutwitse uzavina ujye gutwikira ahandi mu Rwanda nibatwika nibicana banarwana nibanarya ibyana none avuga ngo uri rutwitse rutwitse wa hese ariko se ubundi kubwira izina ryawe bwite ni iri je suis Juno Rata Juno, uri kibyana byaragusariye byatari. Meretse kubona interview y'umuntu bita Bwiza kwa Ariel. Avuga ngo aragukunda. Reba na kawe izi karagupfiri. Sirezo mu ntara zaragupfiri. Sirezo Kigali zaragupfiri. None izi Kigali zo. Nanjye mpa numewe. Reba Keti Yore de Queen bose barasaza. Reka nkureke nigende. Ariko mbere yuko ugenda, hari ikintu ubwira You are the love of my life, oh. Ibyo bintu uvuze wabisubiramo. None wacu twataye tubandika kuri social media kugeza Radisson mujye gutukana wose azagisenye. None uramufasha umutaye iyibishanga. Sha. Juno yinyanze mu nda. Ngiye kubivuga no mu bwonko ndabona byanze. Ngiye kubivuga. Juno ibintu uvuze Wayz yanze kubyemera ibyo bintu ngo naguba ngo nago wamwiryaho ngaho ugerageze uvuga kandi kajambo ubwire Bwiza yumvireho ngaho kamubwire uzahora imbere yanjye nizere ko ubyumvishije bagutaye iyi bishanga ariko undi waba uri kumwe na Dani nanone muri kwikorera za nasara urumva yaba kigutekereza ariko Bwiza nitubwire kunorwa Ariel Wayz Juno Kizigenza urubona uti nanze mbyumva ko ntabwo mbimenyera this is playing none se nawe warashinutse uzi ko kari agasore gatwika Jesus none se aho gira kandi kajambo kamwe ubwira Juno you're my medicine and uzi ko byafashe indi ntera rata rutwitse aka Juno Kizigenza mwami w'abana ubundi ngaho nawe ugira ikintu ubwira Bwiza you are my queen my queen my medicine murabeshya dore uko basasa iyo mitoma turayizi ni ya kera ariko se akaririmba kamwe kamwe konyine kuza niko karimo karabasaza mureke kutubeshya none se Bwiza Hey, Emeranze, ubizi se ko mbizi iryo zina ni iryawe ubundi mu buzima bwawe ukunda iki I'm like a soldier nimbuzanyemo ibintu by'abasoja abasoja yewe ndabitinya hola hola my people so guys mwakoze kureba ino video video challenge ndimbo bita soja y'umuhanzi bita Juno Kizigenza ari kumwe na Bwiza ndakeka ko ari Bwiza iyi ndirimbo ni kuri platform y'umuhanzi bita Bwiza mugende mu musure Bwiza muramuza batwika turuka kuri Kikas Music muri iyo ndirimbo ye kazi bwisoza cyane tuyizamuye tunaye twikire cyanda none ikintu cya mbere ugomba kujya kuri Kabera series ikintu cya mbere like comment and share So guys, ikintu kibagira. Remember to subscribe. Kandi kuri aka gato k'umutuku mugakande mukande subscribe. Umuntu mutegereze ngo ura kaboro bita kanitso all. Mukakande wo iri video yacu yose izagiza uzajya muyibona twika bya dari so challenge na kagaruka kuri kamera series. So guys, ikintu kinakunze kitwandikiye muri comment turi kumwe cyangwa cyangwa Action Ndakuvumbuye sha nguri rutwitse uzavina ujye gutwikira ahandi mu Rwanda nibatwika nibicana nibanarwana nibanarya ibyana none avuga nguri rutwitse uri rutwitse wa hese ariko se ubundi tubwira izina ryawe bwite ni iri
Data Juno, wari kibyana byaragusariye byatari. Meretse kubona interview y'umuntu bita Bwiza kwa Irene, avuga ngo aragukunda. Reba na kawe izi karagupfiri. Sirezo mu ntara zaragupfiri. Sirezo Kigali zaragupfiri. None izi Kigali zo. Nanjye mpa numewe. Reba Keti Yore de Queen bose barasaze. Reka nkureke nigende. Ariko mbere yuko ugenda, gira ikintu ubwira Bwiza. What's up my people, how are you? Now my name is Kabera from Rwanda and here is International Cinema Service. I'm a program Punisher. None se Juno, urimo urakora ubuhiti bwa danje, uburirimbo bwinshi cyane burimo buratwika mu Rwanda ndetse no mu Burundi. Ubundi turavuga indirimbo nshyashya wakoranye na Bwiza. Ni indirimbo nziza cyane bita Soja, irimo iratwika byatari. Banza ugira ikintu ubwira Wayz umusheri wawe. Nzakugwa inyuma, kagwe muri Nyabarongo na son ufite se. Reba irafoto imaze iminsi imuracicikana ku mbuga, urimo urasomana na Bwiza ngo none uraje ubwira umukobwa ngo ngabyo ngebye na son ufite. Ariko reba umwana gusohoka kirimbo keza cyane bita Yushuduno urukundo rumurimo. Ariko wowe ntabwo byumva, wibire mu bakobwa urimo urasomana nabo gusa. Ariko sha wa muhungu uri mwigira kinani, ubundi uri umwana kuna gukunda none wigiye mu bindi bikobwa utamenye. Ariko ubundi Juno tubwire biriya bintu wabiretse sinagatirana. Sawa rero sawa, uzakuramo imbwa yirukanka ku gasozi imwe ifite n'umurizo. Reka tukwihorere, uriya mwana yagukundaga none uri muramwiyangisha. Rata Bwiza, ubundi urukundo rwa Juno Kizigenza na Ariel Wayz ubibona gute? Nanze mbyumvuka ntabwo mbimenyera. Ibyo turabikunze, ariko kubera icyo uri kuza wisodeka hagati mu rukundo rwabo uri kuza ujyamo. Reba iriya foto imaze iminsi irimo iracicikana ku mbuga. Nuko utabitekereza neza, Wayz yarababaye byatari. Ariko tubwira ikindi kintu wabwira Juno nyuma y'iriya foto. Ngo my love, si ubwo nasona ubivuganye neza neza, ufata umunwa wawe ukabivugisha iminwa yawe ibiri n'amatama yawe. Nasona ufite, ariko sinjya nkumenyera nawe. Ubundi ni iyihe mpamvu uvuze ngo witeguye kuzamurwanirira? Ubwo zarwana n'abafana be n'abafana ba Wayz ndetse na Wayz muri rusange. Ariko ubundi ni iki kirimo kirakoshya kizatuma urwana? Kitubwire. Like nimba hajemo ibintu by'abasoja, njyewe ndabitinya. Bwiza nacarenjingaga, umbabarire wimfatanye na Ariel Wayz. Murwane urugamba rwanyu hagati na Juno, mu murwanire nk'uko mwabivuze, njyewe ndigendeye. Yeah!